inkumi handi nashaka ahantu hamanitse ingutiya urumva nabwo avuga ikinyarwanda cyuzuye neza ati nashaka ahantu hamanitse ingutiya nkarindira nyirayasoke ibyo bintu yari ari kumbwira ati birashoboka ko ku rwego akundaho inkumi ku buryo asanga umwenda wanditse akavuga ati ibyo ari byo rwose hari n'inkumi hari ikiziri ko abari n'ihene tuvugeyewe muri biho afungiranye nyina afunze ko ari gukora nta gitsina gore cyamuciye mu maso ariko kubera ko ari kwaremye yajya kuryama yanyura muri salo yabona Bikira Mariya agahita yibuka igitsina gore ngawe nawe ibazi umuntu ukururwa n'ishusho ya Bikira Mariya urumva umubyeyi w'Imana urumva mama wa Yesu neza urumva umuntu unyura ahantu hari ijipo agakarindira nyirayo na Bikira Mariya ntiyamuteye na Patrick ari kubitanga igitekerezo no kudahari abantu bakera rero uziko bambaraga ubusa ariko yashyiragaho kopine yashyiragaho akantu k'incaburi abamama bagahisha amanyonyo bagahisha n'ibice by'ibanga ibice by'ibanga none se niba ibice by'ibanga byariswe iby'ibanga ntabwo ariswe twabishizeho ntabwo ari igitekerezo mpaye cyangwa icyo nguhaye aka kanya ngo tubihimbe ni ibintu twasanze bihari imyanya y'ibanga niba yaragenewe kubikwa wowe ukaba uri kwishyira ku karubanda mu by'ukuri ubwo urumva umuntu ushobora kugira amatsiko agakoma murakaze bashyiraho reba insina insina cyangwa se mu rutoki insina mbega yego wayabwita urukoma bafata agakoma gatoya bakagaca ku mwana w'insina bagaca agakoma gatoya ubundi bagatwikiriza hari nawe n'abanye bashyiraho igitekateke sibyo to hariho amahirwe yuko byaba bitandukanye hariho no kukwicaza ku buri kugihe gihari n'icyo gitekerezo kitapfa kuzana impakute koma ariko mu buriri biramufavoriza niba rero wagiye muri chambre cyangwa ni mwembi niba wagiye muri chambre uri kuvuga ngo nibikurikira ndabyemeye asaburu uri kubivuga cyangwa nyine umeze nkaho utazi surimo nawe shashiri reka nkubwire ibyo kuvuga ngo ntabwo byemeye ntabwo hari ugenda nyine wenda ya expectinga ko bishobora kutabaho ariko hari n'ugenda hari abo muri iyi minsi akubwira ati nta kintu bivuze ni siporo tumajine siporo bari mu rukundo nyine yumva ko ndukundana n'umukristo ukavuga ati nitore ntawe mu giteme ubwo ibyo bintu njye ntibindeba ibyo kuvuga ngo nakoze ngo icyaha cy'ubusambanyi ntabwo bindeba kuko ndi kumwe n'umukristo mu mucuranzi muri eglise abantu basenga nyine turabubaha barakundanye rero barakundanye nyuma aza kumuproposa kuba baryama aramubwira ati none se ntidusenga aramubwira ati ariko natwe imibiri yacu irafunksiyona rero niba mu by'ukuri umubiri wanjye ufunksiyona n'uwawe ugafunksiyona bishobora gufunksiyona bigakora sirikwi abantu bari mu mwuka ntabwo bajya bumva bino bintu nyine byose babitwarira mu mwuka ariko by the way umwuka nta mubiri wambara ni ukuri sibyo rata ni ukuri umwuka nta mubiri ugira iyo uri mu mwuka uba uri mu mwuka and then ujya ugira igihe runaka ukava muri wa mwuka ukagaruka mu buzima busanzwe bakunzi ba Give Up TV turabasuhuje tubifurije amahoro y'Imana tubifurije kumera neza mbahaye ikaze mwese abari hafi n'abari kure ariko babasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda navuga ngo Imana ibahire mugire umugisha w'Imana ushobora kuba utameze neza ntabwo bijya byoroha kubwira umuntu utameze neza ngo ihangane ariko reka tujye tubabwira ngo hari Imana ibasha kwimura ibihe igihe wowe ubire bakabona ntabwo bizigera bivaho biri ariko hari Imana yimura ibihe impamvu tuvuga nuko turi abahamya babyo turi abahamya bo ko Imana igira neza turi abahamya yuko hari igihe ijoro ryakurarira n'iminsi ikakwiririrwa ariko hakaba n'ikindi gihe ukabasha guseka amen nk'ibisanzwe rero n'ubundi ni Mimi Mbahaye Ikaze mwese ushobora kuba uhageze ari ubwa mbere ndagusabye ikindi ndanakwinginze please make a subscribe udushyigikire biradufasha natwe kandi ikiganiro tujye gukora nugishima ugisangize inshuti abavandimwe muri make abumva nta gishobora kuba cyafasha tugarutse as a single mother's life noneho
twahuye ntagaru bwa mbere yaje ikiganiro tujye gukora ntanyere jambo ntanyere kubaza ikibazo uyu munsi ni nge nawe tujye kuganira ariko nyuma twarungutse twungutse abantu ushaka kuba ari ubwa mbere ndo mubonye agiye kutwibwira and then anatunyuriremo muri makeya minota mikeya who is gogo nitwa Kimana Gloriose kuri ubu ngubu nitwa koko nyine niko abantu barumva babihina ngo nibyo byoroshye ariko nitwa Kimana Gloriose navuga ngo ndu mukobwa cyangwa ndu mubyeyi w'umubebe umwe musingo mama mbega mvuka mu bana umunani ariko hari batandatu ninjye wa nyuma ninjye muhererezi mu rugo ni ku Ruyenzi abantu babucurama mwumva bumeze mute tuba turyohewe ariko ubu tuvugana mbarizwa I Kanombe mpari ku buryo mu buryo bwo gushaka ubuzima twumva ibyo bihagije birahagije tugwaye ikaze urakoze cyane sibura ni kaza cyangwa ubuhari ntansanzwe mpari gusa nyine twunguka inshuti umunsi ku wundi hari abanzi hari abatanzi nujya kuri no channel uraza gusangaho ibiganiro byanjye ngire ngo bigera nko muri bibiri ariko ko twunguka inshuti ku munsi ku wundi kwivuga biba ari ngombwa urakoze cyane ni n'umuco nyarwanda tuguhaye ikaze rero wisange twatangiye dukora ibiganiro dutumira abana b'abakobwa cyane cyane bakiri batoya yewe n'abamama bibana barera abana bonyine kugira ngo badusangize uburyo babikora uburyo babishobora uburyo umugore ari umuntu w'umunyembaraga ufite impano zitangaje zo kugira ibintu bimwe na bimwe yakora kandi mu gihe kimwe abagore njye numva bavuga ngo ni multitask kuba wabasha gukora ibintu birenze kimwe bibiri kandi mu mwanya umwe turakaze ni impano imana yatwihereye yego niko turemye yego nibyo rero twagarutse na Kimana Gloriose tujye kuganira ku bintu birenze kimwe bitandukanye ariko tubwira umwana w'umukobwa uyu munsi watwaye inda njye mvuga ngo umuntu wese ni igihamya cy'uko Imana igira neza abantu ntibabyumva kimwe ariko nakubwira ngo umunsi ushobora kuba uri mu bihe bigoye ibihe bitakoroheye wibaza uko bimeze wenda mu ruganga guha igisubizo cy'uko uratwite cyangwa se urwaye sida nabyo birashoboka hari abatwita bakananduramo izo ndwara yego navuga ngo ubuzima bukomeza ku muntu ugihumeka uko niko kuri gusa mimi tugaruke kuri ako kantu uvuze ko kuvuga ngo gutwita no kwandurira ibyo niyo ni iyindi birapati ariko se bibaho nta bantu se bahari ba byabayeho gutyo kandi mpamvu mba mise ngatinda nuko mba numva kantrose nk'uko kantrose nk'ukuntu nyine ka kampikana ngati kumbi bya bintu bigira n'izindi garuka nyuma yo kuba nitwa mama w'umuntu nanjye nkikeneye kurerwa hariho nakandi kantu k'ubuzima bwose mpaka ya mirene na mirene ntabwo byoroshye abantu bitarageraho turabivuga impamvu mbivuze hari umukobwa wigeze kumpamagara yari yabonye ibiganiro nakoze aza kumbwira ko kantu kabaye impamvu nkatanzemo urugero abantu ntibamuzi si na ngombwa kumuvuga mu mazina ariko naye mu minsi mike yazahanyura twaraganiriye ambwira ko uko byagenze ikintu kibabaza kenshi ni uko biba ku bana bato bakiri bato ako se buriya twibaze muri iyi minsi ari abagabo cyangwa abasore n'abakobwa ni bande bafite uruhare runini mu gutwara inda kw'abangavu uko ubibona wowe njyewe ukuntu mbibona ntabwo njya mvuga ngo bino bintu byatubayeho nigarutseho mbere na mbere bino bintu byatubayeho ntabwo ari uruhare rw'umuntu umwe cyakora umuntu bafashe ku ngufu namwumva kuko aho ngaho wabyagiriza umugabo ariko nk'umuntu wagiye mu rukundo yarangiza akayoborwa n'amarangamutima agatera intambwe yo kujya kureba umuntu mu rugo rwe
ukamusura nagiye gusura Sheri yarangiza mukicara akagupropose ibintu runaka ukabyemera nibaza ko ari ubu barafatanyije ijana ku ijana navuga ko bafatanyije ariko harimo ufite pourcentage nini wowe babwira ngo ngwino teka kamoto bakobwa gloriosa bakamye mu kitoze ngewe uruhande rumwe navuga ko ari abakobwa kuko impamvu navuga ko ari abakobwa wenda tuvuge nyine navuze ngo bose bafite ikibazo cyo gufatanya ariko uruhande runini wambajije ufite pourcentage nini nsangana umukobwa kuko niba kakanya ngewe gloriosa ndumuhungu ndaguhamagaye mimi Sheri umeze neza ibintu byinshi waza ukandeba se nkakambwira uti dako ndaje fata kamoto nta mafaranga mfite nta kibazo ndakishyura okay ukaza bakakutangira kukurangira ukaza ukinjira ugasanga umuntu ari mu nzu wenyine rimwe na rimwe ntabwo batwakirira muri salo oya hari igihe benshi baba batazifite batazifite ariko muri salo umuntu anakwicaje ku ibido hariho amahirwe yuko byaba bitandukanye hariho n'igihe no kukwicaza ku buri kugiye gihari n'ikicyo gitekerezo kitapfa kuza n'importe koma ariko mu buriri biramufavoriza niba rero wagiye muri chambre cyangwa ni mwembi niba wagiye muri chambre uri kuvuga ngo nibikurikira ndabyemeye ase buri kubivuga cyangwa nyine umeze nkaho utazi surimo nawe shashiri reka nkubwire ibyo kuvuga ngo nago byemeye ntabwo hari ugenda nyine wenda expecting ko bishobora kutabaho ariko hari n'ugenda harabo muri iyi minsi akubwira ati nta kintu bivuza ni sport ibyo imagine sport abantu muri iyi minsi ego kuri kazi urumva ariko ikintu gihari hari utuntu nyine umuntu agenda yunguka umuntu akamukaganira ukifata mu abantu barabyoroheje kuri uru rwego bivuze rero kuba umuntu wamubwira ngo inunsure nta kundi nta yindi logika agira nta gutekereza ngo ese ibi bintu ubundi ko ngiye mu by'ukuri biri bube niteguye kubyakira ese mu by'ukuri ushobora ugomba kureba kuri kote zose bishobora kuba bishobora no kutaba ese ubundi wabyevita kujyayo mu buryo bwo kugira ngo uko akenshi baba baturusha imbaraga ashobora no gutangira amera nk'ushyiramo imbaraga ziri aho ngaho na ya marangamutima waje ufite bikamworohera kurushaho nibaza ko abakobwa rero tugiramo uruhare rufiteho agaporcentage karekare ku musore meruka leta ifite ingamba zo kurwanya gutwita kw'abangavu umunsi ku munsi kandi uko imyaka igenda ishira niko porcentage zizamuka kozi niko imibare yiyongera twibaza ako se niba ikintu umuntu akirwanya agahera mu gitondo akageza nimugoroba even n'abapolisi bakabizamo bakajya gufata abantu bigenda bite kugira ngo imibare yongere kandi babizi neza ko iyo bagufashe bagukatira 25 cyangwa se nizo stress z'umukobwa wanteye inda ndashaka amata y'umwana ndashaka school fees ariko n'ubundi imibare ikanga ikazamuka bivuze ngo abakobwa twasanze rimwe mufite igikombe birangiye mima bihamije kizana n'akadomo na sinye oya impamvu nuko twabanje kureba tuti ese ninde ugira uruhare runini kugira ngo bino bintu bibe ninde noneho dusanga nta bantu turasanga mu muhanda bari gufatana ku ngufu harababonye kandi pe mwa bantu batureba bamwe ntabwo turi batoya turakuze mushobora guhurira nyine umuntu ufite gahunda yo gufata umuntu ku ngufu atari ubwo ndangumbana muri relationship birashoboka ko mwanahurira mu nzira kumwe tugenda amamodoka kadukutenguha akaba yagutsinda no muri icyo gihe uru cyane mu kizu kituzuye cyangwa kitabamo abantu urumva ariko pourcentage kuko kuvuze ngo nta muntu turabona mu muhanda ni ukubera birabera ku karubanda wenda abantu bitwikira ijoro ribitse byinshi umuntu akaba yanavuga ati bamfashe ku ngufu ukaba wabivuga ko nta gihamya ariko kuwe kwereka ibimenyetso swati yatwise swati ibintu nyine bitandukanye ukaba wabyemera ku bw'icyo ariko aka kanya ngewe ibyo gufatwa ku ngufu nabishyize ku ruhande uriya muntu namubabariye ko nta ruhare yabigizemo ariko ku bintu twagizemo uruhare twadirinze waje wambwiye ninze nabibyemeye naje niyo mpamvu mbahereza igikombe cyuko aribo bafite pourcentage nini ari twe kwa
Ya, nange ndabyumva kuko abenshi usanga baba bigira victim. Bakobwa mu mbabarire ndabumva murabizi nzi no kubatega amatwi ariko none turi kuvugisha ukuri. Kandi ukuri nta njya nkunda nkwango nta petit frère wako kugira ukuri nyine ni ikinege. Bivuze ngo niba uri kudetingana n'umuntu akaguhamagara mubona musanzwe munahura bisanzwe hari umusore twigeze kuganira kuri Give Up TV aravuga ati kugira ngo twevite bino bintu niba umusore aguhamagaye ngwino unsure ngwino tuganire why not mutahurira ahantu hari abantu rero abakobwa b'iyi minsi ngo ntibigezweho bakeneye umwanya wo kuganira n'abasore bari bonyine cyangwa byimbitse ariko bakirengagiza yuko aho hantu habi mbwiryana yego kuko ni ukuri kuba wemeye kujya ahantu hari umutekano usesuye w'abantu babiri hari ikinyarwanda abantu bajya batinya kuvuga ariko cy'ukuri pe twese hari umurokore umwe wigeze kubwira umuntu umwe bari mu rukundo nyine yumva ko ndukundana n'umukristo akavuga ati nitore ntawe mu giteme ubwo ibyo bintu nge ntibindeba ibyo kuvuga ngo nakoze ngo ngibya cyacyo cy'ubusambanye ntabwo bindeba kuko ndi kumwe n'umukristo mu mucuranzi muri eglise abantu basenga nyine turabuba barakundanya rero barakundanya nyuma za kumuproposa kuba baryama namubwira ati none se ntidusenga namubwira ati ariko natwe imibiri yacu irafunksiyona rero niba mu by'ukuri umubiri wanjye ufunksiyona n'uwawe ugafunksiyona bishobora gufunksiyona bigakora sirikwi abantu bari mu mwuka ntabwo bajya bumva bino bintu nyine byose babitwarira mu mwuka ariko by the way umwuka nta mubiri wambara ni ukuri si byo arata ni ukuri umwuka nta mubiri ugira iyo uri mu mwuka uba uri mu mwuka and then ujya ugira igihe runaka ukava muri wa mwuka ukagaruka mu buzima busanzwe kandi umubiri ntabwo ari igiti umubiri ntabwo ari igiti bivuze ngo hari aka video nabonye ko umukecuru uri kuvuga ukuntu abana b'abakobwa abagabo ntibari bakwiye kubafunga burundu cyangwa se iriya myaka yose bitewe n'uko abakobwa ari bo babateza ibibazo ntabwo nakoresha arangaje ngira ngo bafunge abakobwa ahubwo kubera ko yari arimo aratanga ingero kandi ngiye nkamwumva we ni mukuru cyane yakoreshaga n'imvugo wenda agiye aka kanya ntavuga kuri kamera yakoreshaga imvugo zo kubwira umwana cyane cyane undi y'umuruta rero umukecuru ukuze cyane kuvuga ngo abakobwa nibo bishinza ku bagabo kinyarwanda hano pe nibo bishinza ku bagabo kuko we yatanze urugero rufatika kubera ko abantu bakesha kuba batarize ngo bamenye ngo muri biyoloji bigenda bite ngo mu mubiri ngo bikora gutya ariko bakaba bazi ubwenge azi neza yuko uri umwana w'umukobwa ukaba wambaye akajipo kagera hano byoroheye umugabo kukwifuza kurenza uko waba uri umuntu uri aho ngaho nyine uri kwigendera n'urugero hari ukuntu hari imyambaro abakobwa bambara yo kurembuza abagabo hari ukuntu ushobora kuba nambaye gutya bisanzwe nkagenda nkanyura hariya nkasuhuza n'umuntu mwiriwe cyangwa mwaramutse nkakomeza nkagenda yewe ntanahindukire ariko hari umwambaro nshobora kwambara usibye n'umugabo n'umugore nyuze agahindukira cyakora bivuze ngo yari kuvuga ko abana bakobwa bambara ubusa abagabo barabahohotera kuba babafunga ntabwo byari bikwiye ko bafunga abagabo muri ubwo buryo bivuze ngo we yarabikemura avuga ati igihari abakobwa nibo baprovoka abagabo bakwiye kuba aribo bafata ibihano yewe nibo bakwiye gufunga ubundi ariko se gogo reka tuve kuri uwo mubyeyi mukuru tujye kuri wowe wanyuze muri ubwo buzima bwo kuba umwana w'umukobwa n'ubwenda bitari kuri kino gihe ukaba umwana w'umukobwa no kugera ku kigero cyo gutwara inda na nyuma yaho hari ibyo wabonye ushobora kugenda ukorera analize tubwire wowe aho ubona tuvuge ubaye nk'umuyobozi runaka ubaye mu bantu bafata ibyemezo wowe wabikora gute aza gogo reka mbabwire wenda ntabwo wenda nirengagije ko turi kugenda tujya muri vision ariko ibintu byose bibaye byinshi ibintu byose bikabije biba bibi ibyo bivuga gute mu gifaransa tutetse muvi
Urumva ibintu byose bikabije biba bibi mu by'ukuri urabona hari ukuntu wenda tuvuge nembari ikanzu ndende igera ku maguru ikabije kubura ibitaka ntabwo ari umwari urumva niaba mama bari mu myaka nyine kubona mukecuru wanjye akavuga ati ntabwo mara niziritse ibitengereka nkoresha akakanzu nanjye mpumeke yita ingutiya oya hari n'amakanzu y'ibitenge amabaze y'aba mama mu mama yambara ukabona koko ko ari kwije bitandukanye na kwakundi yashyizemo igitenge hasi no hejuru mu buryo bwo kuruhukamo ariko nk'umwana w'umukobwa urugero nkanjye nkawe nkundi wese wakwambara ikanzu ndende ntugaragaze ubwambure bwawe ariko ukambara noneho ikindi kintu ngewe ntajya nibirebe n'iby'abaturage oya si by'abaturage hari n'ukuntu wambara ikanzu ndende ugashyira agakweto umuntu nyine akabona kabisa uri urasa neza ariko hari nk'ikanzu hari nk'umushuti wanjye ufite ikanzu iyo kanzu muranyimubwira nyine nkamubwira ati reka nkubwire iriya kanzu ibishobotse nashaka umuntu nyaka nyiha uwo muntu mugiriye ibanga urumva mugiriye ibanga gusa nyine aho ari azanyumva nyine ndayanga pe ako kantu karakubabaje karambabaje karambabaje ku rwego mbarumva ntashaka kubyiyumvisha ariko hari no kwambara imyenda migufiya iringaniye imyenda ugera mu mavi njyewe si umutera ibuye ariko hari ibintu byitwa gukabya hari ukuntu muri iyi minsi ni ubusirimu ntibanyumve nabi ababyambara nta nubwo ari ukubatera amabuye ariko mu by'ukuri tutimajine gufata ishati y'abagabo urayambaye ntushizemo n'agakora wenda ngo ako gakora aba ariko kaba kakwigira hepfo wambaye ishati ishati umupapa runaka ashobora kwambara agatebeza mu ipantaro akagenda ni ukuri hagize akantu gatakara se bavuga ngo ugatore ntabwo byakunda wakwambara ubusa ubwambure waba ubushyize hanze hariya rero umuntu ushobora kuvuga uti ariko si ikibazo gushyira ubwambure hanze hoya ni ikibazo none se reka nkubwire niba harashyizweho kwambara kuki bataturetse ngo tume twambaye ubusa abantu ba kera rero uziko bambaraga ubusa ariko yashyiragaho kopine yashyiragaho akantu k'inshabure abamama bagahisha amanyonyo bagahisha n'ibice by'ibanga ibice by'ibanga none se niba ibice by'ibanga byaretswe iby'ibanga ntabwo ari twe twabishizeho ntabwo ari igitekerezo umpaye cyangwa icyo nguhaye aka kanya ngo tubihimbe ni ibintu twasanze bihari imyanya y'ibanga niba yaragenewe kubikwa wowe ukaba uri kwishyira ku karubanda mu by'ukuri ubwo urumva umuntu ushobora kugira amatsiko agakoma murakaze bashyiraho reba insina insina cyangwa se mu rutoki yego urwita urukoma bafata agakoma gatoya bakagaca ku mwana w'insina bagaca agakoma gatoya ubundi bagatwikiriza hari nawe n'abanye bashyiraho igitekateke sibyo sawa nyine ngewe mu byiyumviro byanjye ibintu byose bikabije biba bimwe mu ijambo rimwe bibe birebire bibi bibe bigufiya bibi mwahene byibura ubwo uko nguko niko Gloriosa we ari kubyumva cyangwa se niko abifata wese urabyumva ute ngewe ngiye ku giti cyanjye umuntu yaba mwiza yambaye birebire pana birebire nyine nk'ibyo hoze uvuga mugani we bikubura hasi kimwe muri make nge nta muntu ndabona wambaye bino ino myenda twita ubusa ntawe ndabona yambaye neza nyine uwo niwe ngewe niko mbyumva oke mwenda nugere mu mavi ba mugani wawe nugere munsi gato cyangwa hejuru gato ariko nijya kwambara umwenda nkambara umwenda ugeze ahangaha ariko se tujye twibaza hari abantu bajya nawe mugiriye ibanga uyu munsi mfite ibanga hari umushuti wanjye najyaga mubwiye se kuki wagiye ugerageza kwambara nyine wenda gatoye ni na kera tukiri no ku ishuri munsi nageze ibanga akambwira ngo we kwambara umwenda muremure biramubangamira kuko ntiyabikuranye hari ibintu umuntu akora mu mirimo yose dukora n'ibintu bitubaho hari ibintu tutikoresha burya atari no kuvuga ngo ni imyuka mibi ngo ni za karande ahubwo ari ubwonko bukoresha wowe wonyine bigukoresha ibintu runaka ugasanga nk'umwana yarakuze akura batamwambika ibintu birebire
ugasanga nyine we mu buzima bwe yambara utuntu tugufi urumva n'umwana imyaka 3 yaraturutse ku babyeyi yes ariko yiyambara nyine kumva n'icyo kimwe bimubwiye naneho yakura uwo mwana kumwigisha kwambara akantu kigiye basi byibura mu mavi bizakuvuna ngo byoroshye kubera ko yakuze bamwambika yapfuye mu iterura yapfuye mu iterura ariko umunsi ubwo nta nubwo mbyita gupfa ahubwo kuko abantu barabibateje abagire bisirimu cyane twe ntabwo turi kureba aho byaturutse ukabiteza kuba wa mwana atabashije kwambara biri gukurura umugabo cyangwa se umutipe arakubwiye ati ngo inusuri wenda kumusura ntubigizeho ikibazo urifashe uroze urambaye kubisemo ka kantu kawe uragiye nigeze gusengera kwa mwana warakoze mama wacu arangije ari kwigisha tubwira ati ugasanga nk'umwana w'umukobwa umusore amubwiye ati ngwe n'usuri arangiza agahita avuga ngo ujya muri dushe yari kutwigisha ko tubana n'umuntu na mwuka wera abantu ntibabizi cyangwa se abahanga